Birashyushye. Uzi kuri gutitira n'umwenda ukanyeganyega. Ubushyuhe mfite nabwo butanyoroheye. Ubushyuhe kandi ukonje, shanga. Ahubwo amazi, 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 amazi. Amazi? Eh. Amazi, urashaka gukaraba? Nakanyura tumara kubakemura, tuzabaho twishimye. Kubishyira kure se kandi tugiyeyo? Oya, turabakemura. Ngewe Ubundi ni uguhita. Wibitinze, ahubwo twanahageze, tugenda ahubwo. Rwose pe. Shanga, ndakomeye noneho. Icyaza cyose reka ubundi tuzanakirangiza. Icyatuzaho cyose cyose, uko cyaba kimeze kose, twe tuzagikure mu nzu, twibere aho twituye. Ese shanga? Tarame, mukobwa. Nubwo nkubwiye ngo tujye mu ruganiriro, ko nyagira ibintu by'inzozi mbi, buriya biriya bintu bizatugwa amahoro? Reka, bizatugwa amahoro. Aha. Humura. Njya ngira n'ubwoba bwinshi cyane bw'iki. Iri joro ryatinze gucya, shanga. Iri joro ryatinze gucya rwose. Nibyo. Ryatinze. Urumva ufite ubwoba mbese? Ubwoba nanjye hari igihe kigera nkumva nanjye ikintu kingunze umutima, shanga. Ako hagiye. Hari igihe kigera rwose nkumva umutima hari ikintu Shangazi wawe kingunze. Ntabwo umwizera? Shanga, ndakwizera, ariko mfite ikibazo. Humura. Iyi, ndakwizera pe, ariko mfite ikibazo cyinshi. Mba numva hari igihe cyazagera ibintu bikangiraho ingaruka nanjye. Ntabwo bizakugeraho ingaruka, sinakubwiye yuko Ubu se twajya Tanzania, twajya i Burundi, tuzajya kurebayo ibindi, ubundi nkazana tugashyira hariya ku bikingi by'amarembo, hanyuma uwinjiye tukareba uko tumugenza. Shanga, ha. Reka dutegereze turebe niba bya bintu bitazongera bikagufata cyangwa njye bikanza. Haba harimo ubwoba bwinshi. Hari igihe ndota nabi nkashiguka neza, nkumva umutima wagiye. Ni uko mbona ntajya mbikubwira byose, shanga, ariko ntabwo byoroshye. Humura. Humura nk'umukobwa wanjye wizeye nka shangazi rwose pe. Shanga, ndakomeye noneho. Icyaza cyose reka ubundi tuzanakirangiza. Icyatuzaho cyose cyose, uko cyaba kimeze kose, twe tuzagikure mu nzu, twibere aho twituye. Oya, humura. Humura, nyizera. Nta kibazo, shanga. Nakanyura tumara kubakemura, tuzabaho twishimye. Kubishyira kure se kandi tugiyeyo? Oya, turabakemura. Ngewe Ubundi ni uguhita. Wibitinze, ahubwo twanahageze, tugenda ahubwo. Shanga, naje ngire njye muri salo nanjye. Ushaka guhinduza ibyo ngibyo? Eh, ndashaka kubihinduza. Nabishyirishije ejo bundi. Reka shanga, amafaranga ni nk'inda ku mutindi kuri njye. Amafaranga kwa Saramena. Aramena. Ubuse ni gute nakomeza gusagura iki? Nzahindura. Nzahindura nkoresha utundi twiza. Uzashyiraho bya bindi njya mbona abakobwa bimanuka nyine ngo bita ni ibya menshi. Byamenshi. Ariko shanga, nawe ujya ushaka kuba umuturage, ujya ushaka kuba umuturage ukuntu rwose, ati ni bya bindi, bya bindi. Mba ngira ngo reka unansobanurire sobanukirwe. Ariko shanga, urabona ko asa nk'amafaranga, nyitegereza. Rega kwa so ariyo. Arahari. Amafaranga rero aramena ku mabanke ehe. Niyo mpamvu rero Uzi ko hatagomba kwinjira. Ashyira amafaranga, yashyira ku mabanki hafi nk'atanu. Papa niko akora ariko. Ku mabanki hafi nk'atanu ayonze, wenda ubwo ayo ntayonze, ayo ntazi. Agenda anagura utuntu hirya no hino usanga tuba tutanazi. Niyo mpamvu rero iwacu hatagomba kwinjira umusore ubonetse uwo ari we Ariko wese. rero mba numva ndi kugenda ntameze neza. Shanga, wazabyibagiwe ibyo bintu. Ubu mba numva nk'ubu ngubu ndumva imbeho ije. Oya, uzabyibagirwe. Imbeho se y'iki? Ese ujya gucana imbabura wicara iruhande rwayo? Imbeho iraje pe. Urayifubike. Ariko shanga, byibagirwa, nushaka kubyibagirwa rwose. Oya, se nabyibagirwa we? Byoroshye. Biriya bintu kwibagirwa twakoze. ni iminota. Ubwo tuba twihesha amahoro. Ese shanga, wumvaga yari akwiye kubaho? Mbanze nifuke neza. Uyifubike. Nubwo tuba twihesha amahoro. Dore bigushesha umeze nabi. Bari abagore, bari abagore, ni ukuri. Reka bara, ntibakagutera ubwoba. Se kandi bitamera nka kwa kundi ugatangira kuntera ubwoba. Ceceka, numva bitari kumera neza. Mbese shanga, ngutekere icyayi se? Ngutekere icyayi, shanga? Icyayi se ubundi cyashyushya? Uzi kuri gutitira n'umwenda ukanyeganyega. Ubushyuhe mfite nabwo utanyoroheye. Ubushyuhe kandi ukonje, shanga. Ahubwo nibeshye, amazi. Amazi? Eh. Amazi, urashaka gukaraba? Amazi yo kunywa. Twanahageze, ahubwo tugende. Niwe nzaguha ubuzima wishimye, ubeho wishimye.